Ariko si koko mana, papa azaza arabyuka saa 11 agende, yongera agaruka izindi saa 11 yasinze. Ibi bintu koko ngenzana bibamo n'inzara ibiri kunyirira. Abagiraza kiri kuruka. Ubundi njye ntanakora ibi. Ariko mana, iyo bisa ngo ni njyewe wakibyaye, nari kugenda kikubita inkoni za buri munsi, kuko nacyo kigaragara nk'icyabi cyana kibi. Oya, ntutinde, ntabwo nshaka gukererwa muri kano mayira. Ihute. Ariko ndagukundaga. Uri gushaka kumbera umugore cyangwa ni bya bindi byanyu byo kubesha? Ariko wambwiye ko ufite n'amafaranga. None no kwitengenereza nda amafaranga ngo mvite. Ariko se uri kubona ko ushaje? Ndacyari umusore da, ino myenda ni papa wayinziga yagiye gupfa. Ndebe da nuku. None kuva yapfa niyo cyambaye. Nyine oya, izindi myenda zindazifite hara mu nzu. Nuko nyine gucya nzambaraga, urabona turi mu gihe cy'imvura, narinzi imvura iragwa nje kugufata. Nose ko wambwiye ngo tugiye kuhagera, reba igihe twagendeye. Ni hano imbere ndago turatinda mukobwa wanjye. Akandi kabazo. Akahise. Nta bana ufite? Nta bana ufite? Nanjye ndi umwana, no wambita abana koko. Ndi umwana. Nukuri do, ndi umwana. Ubwanwa. Nubw'abana. Nudo, ndi umwana buno mubiri rwose nugw'abana. Koko se? Do. Wowe umva, si ushaka kumbera umugore, bikure ku mutima. Ibyo udafite nzabiguha, nge nzagutera inda ubyare n'abana batatu b'inzobe, kuko nanjye ndi inzobe. Ariko ubu ngundaga, urangundaga. Ndagukunda pe. Ibindi byo izo zo ziramaze. Ngubu iyo bisa ngo mama ndago yapfuye, ngo nimba nibereyeho mu mahoro. Ariko uyu musaza buri gihe arazaga akankubita. None gano mazi ngo navomye nigo ndiririrwa. Yanguye mu ishuri, none dore niyo maze no kurambirwa no kuba muri uru rugo. Ubwo mama adapfa si tuba twarijyaniye, cyangwa njyewe nanjye nzapfe nipfira bigira inzira. Hano ni iwanjye, nshaka kuhavugurura buriya ndundebe gutya. Ino nzu imaze igihe kirekire cyane. Pa! Inde? Mwana byo kurya. Ako mwana nakuma. Ubaga muzima mwa. Wese sheri. Uyu ni. Oya ne murumuna wawe. Ndebe uri mwana. Bura rero ni gutya mvugaga ibintu nito. Uri papa. Rekura kowe. Rekura imyenda ya mukaso ninduza ndamukuzaniye. Mubane uyu. Ni mukaso. Warambeshye. Nyine wenda nari mbivuze nabi, uyu ni murumuna wanjye. Papa uyu yarambyaye. Akomwa. Akuzana ibijya kugurukuzana aba. Uretse gato. Warambeshye. Ndabwo nakubeshe. Nakubeshe uno ni papa arambyara. Iki ni ikidebire cyitwa Resipo. Ni murumuna wanjye yirwaga hano, afite ubumuga bwo mu mutwe. Afite ubumuga bwo mu mutwe niyo dore. Turasa. Reba n'amaguru nayaye. Nyine afite rwose. Nyine sheri. Ndi umwana wuyu. Sheri urihangana. Nyine mama wacu yarapfuye n'ababyeyi bacu barapfa. Umva singubwire. Mama niwe wapfuye. Buretse ngubwire. Noneho ikibazo nahuye nacyo. Oye papa. Uyu mwana nyine. Wowe uri papa. Buretse mama nyine mama yaravuye muri mahoko kugura ibyo kuduhahira. Niho yakoze impanuka arapfa. Noneho asiga uyu mwana akiri mutoya, yagize ihungabana mu mutwe. Niyo mpamvu urukumva ibintu byose ari kukubwira ari kukubesha. Iyo mbonye anyitaga se uno mwana. Uyu ni papa mu nda ya pa ndago yakinjira muri iyi nzu. Umva. Ndi muzima 100%. Uyu ni papa, amazina ganjye banyitaga Resipo. Uyu nguyu bamwitaga ndi umugoyi imbagwe. None kimenyimenyi. Hano Musandere hose baramuzi ko ari we wishe mama. Yaramuroze yamuhaye indaraza. Umva yemwa. Niko kintu kigeretseho. Ndagashoboye kumbahira ngo njye ng'umwana we, ahubwo weho wowe ubaye umukobwa wa munane wagejejemo nyuma yuko mama apfuye. Ariko ejo bundi yari yakubise umwuko ako kanywa bakanyayemo. Ndagura mwinjiza kamagambo gose uri kugavuga ukabona nditonze. Rata reka ngubwire. Nashakanye wenda reka mbikubwire na nyina w'uyu mwana. Nyina yari ari umurozi ndavuga ngo nobana n'umurozi ndavuga ngo nkeneye umukobwa muzima. Ni wowe urogaga. Ese ndabivuze nushaka kunyica. Ago magambo ugasubiramo ngo ngengira gute? Ni wowe urogaga waroze. Oya muretse ngo naroze nzakuroga nawe uzakuroga. None ko mwabantu mwe ko mbanjaka kwitonda ngavuga ngo mureke ngende mu bintu by'abavandimwe ko nahoze ndi kugamba ibintu karenga kubwira ngo wondeka ko mfite ibibazo ndatereka ngo ubwire. Ndebe ukunda ari umurozi. Maze iminsi itatu ndajya iminsi itatu kandi ndi kuvoma amazi ndi no gutashya. None watayirizaga ibyo udafite ibyo uratekesha. Yambwiraga ngo njye gusenya ingwi nziza ne muno yarangiza akanga kuduteka akava mu kabari yasinzira. Reka ngo ubwire none ni njyewe uri kuzaba umva barata shiri wanjye. Buretse rata umva se wewe wenda ngewe nakubwiye ngo nitwa ndi umugoyi imbagwe ndabwo nori kuzabaho no si ngeraga nijoro sibyo nogera nijoro akanduka gahita gahaguruka guki noneho ngo bati si kano kandu karakonja gute ubwo rero navuze reka umfashe uze ubu wanjye mbite n'amafaranga mu ujye kugakonjeshereza ahandi ndagura agakonjeshereza mu nzu yo mama yanjye. Wambwiye iki? Turi kuza wambwiye ko nakubwiye ko ndamwana wongeraga n'umugore we. Uyu mwana ndabwo uyu dondo uyu ngore yabira byari kwikora mu muryango. Ndabwo muri uriya ninde? Nyine nabikubwiye uriya nyina nyine uriya nashatse nyina. Uriya nashatse nyina wa uriya mwana none uriya mwana nyina baravuga ngo ni umurozi mpita ngo ndono bana n'umurozi. Ni wowe ntabwo ni wawe. Wamuhaye indaraza n'uyu nguyu ejo bundi simwagwaniye muno ibintu byose mukabimenagura. Ndabwo ari uwanjye. Ndamunduraza. Ndamundurinjira umu. Ushaka umugabo cyangwa ushaka umugabo? None si wo nimunjaka urukumva ibyo uriya mwana ari kukubwira rura rukwavu. Iyizire ra. Wowe ruzi ubwenge. Umva se reka nzane nyoko wanyu muri ino nzu. Rese paraka nzane nyoko. Ndamundurinjira umu. Ibyo mukoreraga mama ndi kubyumva. Ejo bundi aba mwagwaniyemo mudugudu ndaje kubagiza. None ndahamagara mudugudu. Umva ngubwire. Ndamundurinjira. Reka nguzanire nyoko wanyu abane nawe agera gute. None mama. Nyoko yarapfuye yaramugarure mugarure. Si wowe wamuroze. Resi. Ni wowe wamuroze wibeshe na mama. Ngemve. He niba kwinjiza muno. Yenda mundurinjira. Ako. Genda wa musazi. Iyizire sheri. Injira enda fata jya mu cyumba kuri yo mato. Umva ngubwire. Mba ndi kugira ngo ndebe ko ari byo nokikorera nizaniye umugore none sinzabaho ndabintu byo ngoraga. Iyo ujya kubikorera mu kibarasi inzu yo mama yanzigiye niyo urukukoreramo. Muri runo Rwanda nuko abana nabo baba barabahaye agaciro ngende isuku sibyo no gukorera ibyo njaka. Iyo bisa ngo narakubyaye nibwo ubu urukubona uwondi wowe warambyaye njye narakubyaye warukwavu warambyaye. Mva mubwire bino bintu by'urukwanga ko ngora ndabikora kakonje wajya kubikorera mu kibarasi hariya ndagihuru gihari hajya ndisiko ndagu na ino nzu nyikumva na ino nzu nyikwirukanyemo ngende kukuzanira nyoko wanya utamushimye ukamugaya nanjye none nyoko siko yapfuye ari umurozi nawe karoge niba njyewe utabishaka kuva muri iyi nzu ndareka njye kubibwira mutwara zibono nimubura ndabibwira na mudugudu. Ese ngucire mu mutwe wagikuriwe ariko reka nkubwire ubundi ko ngiye mbona gutari uwanjye ngiye nabyara umwana uresha nawe nyoko yaragushuguritse hana by'iki gihe. Mudugudu niba nari kureba byagenze gute? Byagenze papa yazanye umugore. Inde papa yazanye umugore. Ese ngiye kukuriza nibyo biri kukuriza wose twazanye umugore ndagwarira bikorera ikizi byagenze. Reba iriya nzu yo mama yanzigiye none yizaniye mundi mugore. Mase nibyo biri kukuriza nyine ko nibyo ndi kukubaza nibyo biri kundiza arangubise ejo bundi yazanye umugore azanye n'undi bose ari kubirukana. Ibyo siko sanze abikora se arabikora buri munsi wanjye se oya hanze y'igihugu. Humura ndahumura gute? Papa yaroze mama none akomeje kuzana abagore mwa iriya nzu kandi iriya nzu mama yarahinzigiye ngo nzayizaniremo umugore. Wowe se niba kudukemurira bino bibazo rero ngewe ndamutema uriya mugore we yazanye mutunge. Wabyumvise gute se utari kujya kukikemura kiriya kibazo? Nari mfite gahunda ku kagari hari abandi bantu bari gushwana nanone bafite ibibazo bigiye gusa n'ibyanyu gusa kuko byihutirwa reka tugende numve ukuntu bimeze mbikemure mbone nkomeze. None se wambwira mukuru wanjye akaza wambwira mukuru wanjye akaza turamuhamagara tugende. Oya gabanya amarira. Wa ngunguzi we ziba. Igihe waririye nta soni. Guceceka we muceceka. Narazi wenda kuri kubona ko banafunze. Nase gufunga bivuga ko hari ikibazo gihari. Mbagwe. Mumbe niba narakwitaba noneho. Mbagwe. Murakomeye. Turakomeye. Sohoka uvire mu nzu. Turakomeye. Mwari muri ariko. Turaho. Komera mwarese. Mbo byagenze ute se? Uyu muhungu wawe ibintu ari kumbwira ni ukuri. Kwari ukuri si kandi. Ni ukuri afite umugore muno mu nzu. Murarereka nkubwire. Wenda gukora muri minsi biti byishimo. Nuba mbiti ibintu by'ibibazo. Uyu mwana ni unoze ubeka ari ingunguzi. Ko rero namwe njye mbashira mu kintu. Ndani ikibazo gihari. Afite umugore watungana, afite umugore watungana. Namusore asohoka cyangwa papa sohoke njyewe njyemo mutunge. Umugore ari muri iyi nzu. Ari muri iyi nzu nyine. Ikibazo uzi icyo nagize wenda muri runo rugo uzi ko umwana nyina ajya gupfa yakoze impanuka. Iki kibazo cyo narakimenye. Yahise agira ikibazo ku bwongo niyo baravuga ngo yamuroze umwangaro. Nyine umwana ungana gutya azi imyaka. Wenda mwebo urihangana gukuye mu kazi kawe. Barabivugaga. Nta mugore nozana muri guno muryango. Ndanatuje ndani ndamenya nduca gute. Injira tiye tugende mugore kaho jyamye. Nge nozana umugore koko. Nge injira mugore wanjye jyamye. Ngaho mvayo nge twinjira muri mu nzu yanjye ngore kaho jyamye. Ngo mu nzu ya Ntabwo ari urubanza turi guca sibyo kubera yuko ikigaragara cyo nta mugore. Nawe urukumubera Resipo yarasaze. Bwana muyobozi igendere ceceka. Ntuzongere guhagarika umuyobozi gutyo. Gabanya amagambo buriya reka ngubwire ni ngakantu nayo njyatse kubwira. Mbo ibi ngibi byanyu rero ntago twabona. Uyu mwana yarasaze muyobozi subire mu mirimo yanjye. Muyobozi sheri. Do Sinzi ko ndi kumva urusaku bimeze ute. Bo rino dirisha bari bashaka kurikuramo rino dirisha bamba amafaranga. Uyu uno ni mudugudu. Rino dirisha bamba amafaranga. Yemuko. Uraho. Mudugu hitumbereza uno mukobwa bari nje umutunga. Gatonge nyoko yarari umurozi wowe ni wowe muroze. Ubwo bimeze bite? Mbo wenda man ngewe ngize n'amaranga mutima numvisha ngiye kurira. Bwana muyobozi uziko wenda nyina wa Resipo yarapfuye. Noneho gabanya amagambo nzobanure muyobozi reka ngusobanurire. Noneho nyina wa Resipo amaze gupfa ndabati si none nari mfite ng'ikibazo. Nageraga saa 6 za nijoro ngahita numva ameze ngo ko wabikoreraga mu kibara kubera kukuza kubikora. None urandega kano kunzu nubakiye nyoko. Ino nzu mama yarayinzigiye. Muyobozi ino nzu mama yarayinzigiye ngaba ari nje uzayizaniramo umugore. Mutuze ndarambiwe. None papa ari kwizaniramo imanza z'urugo rwambagwe ndazirambiwe. Reka ngusobanure. Ejo bundi muyobozi reka ukemure mutunge. Papa yangare. Ashaka kundungira umugore. Umugore si mwarasezeranye. Ese muri gupfiki? Impande zanyu ndazirambiwe. Nyine muyobozi reka ngusobanure. Muyobozi reka ngusobanure. Sasa niba wanyemera njye ureka ejo ngwagurishije inzu. Ejo murimo w'abandi udafite icyangombwa nzakugire. Wenda reka mino bintu mbigusobanurire. We nzakugire. Reka basi mbigusobanurire wumve niba ari cyo musobanurire uko mumbereza. Uyu niwe wanjye. Urugo rwambagwe rurananiranye mu mudugudu wacu. Umva rero nkubwire wa mukobwa we ibyo bintu byose by'urukwiga umenye ko papa gwaye sida mu rugo n'ibitezi. Ibyo bigwara byose agenda biguha. Buriya ntabyo kumva Resipo wenda utabona nakwitondeye ugasanga uri kujya mu bintu byo kunzeranya n'umusheri wanjye. Bwana muyobozi uyu mwana mubwire. Mfataga ibinini kuri santare de sante. Birarambiranye. Ngo mfataga ibinini. Mbagwe. Sida mu rugo n'ibitezi. Urubanza rwanyu. Oya. None ko mbagwe oya muyobozi. Ko mbanjaka kujya mu bintu byo kwitonda. Oya. Ko mbanjaka kujya mu bintu byo kwitonda. Uriya mwana kavuzemo ngwaye mu rugo na sida na mitezi. Woga oya. Maze gushyira imanza zingahe? Nabashyira mu rugero. Nose muyobo ari wowe ugapfisha umugore, sibyo? Waramwishe. Ni wowe wamwishe ndawe. Tuza nawe warwana we. Nibyo bwati. Ari ngaho upfishije umugore. Sibyo? Wamara gupfisha umugore. Wojya uragera saa 6 za nijoro akanduka gahita kabaho. None ko nari muzanye ngagera bimfashamo tujyame hamwe. Nongera ndajya bamwe nicyo cya Resipo. Umaze kuzana abagore bangahe muri kano kagari kanjye muri uyu mudugudu? Do je n'umusaraba ngurenge do nukuri kw'Imana. Uyu niwe mugore wa kabiri nzanye. Ejo bundi nakoraga iki hano? Ejo bundi nakoraga iki hano? Cyangwa se undi mugore wari wazanye. Turi mu matsinda, uriya mugore yaraje mu by'amatsinda. Ejo bundi wakoresheje inzu y'abandi ubeshya ko ari iyawe. N'umurimo wa Korodi nawe warawutwaye. Umva rero. Mwabandi mwe udakomeye mukareba mu bintu. Buno mumbereze nge nzamuka. Gabwa ivu n'uburozi kamuko wigira ngo yari umurozi. Ndongorera ku mugore. Urubanza rwawe nakwaza gukuru bagiraga nako yari umurozi ndongorera ku mugore. Muntege amatwi. Ndagari mama gusa. Ndabarambiwe. Hoya ntabwo ibi ngibi byumvikana mu mudugudu wanjye. Oya nose mudugudu. Jewe maze kurambirwa mbagwe. Wenda reka mvugishe ngukuri. Ubaye nganjye wobaho udafite umugore. Washoboka kazana umugore umwe none se ngo uyu siwe nanjye nazanye. Ejo bundi se wambwiye ngo iki? Wandi weje uriya yaraje mu tsinda. Yaraje mu itsinda. Uwo yabanjirije. Bano bandu turi mu nama y'umuryango ihangane bino bibazo byo ndakibazo. Uru rugo rwanyu runaniranye. Aho bigeze ngiye kubafatira imyanzuro ikakaye. Yifate asohoke mu ikakaye. Bwana mudugudu. Asohoke mu nzu anzigire uyu mugore. None ibyo ngo nyumve. None se bino bintu byose pari kuvuga none ngiye novirama aho ngo muzaniye umugore. Noya mudugudu mujya murareka kubarira mu bintu ngo ivaho yari muyobozi nge buragiye muyobozi nge. Wowe si wowe. Oya muyobozi. Oya. Garukana. Ese pa wasusa bareka kungura kumugura. Cyo mumuhiritse si. Garukana. Ubu rero ngiye guca urubanza rutagire aho rubogamiye. Ngiye njira urubanza resipa mvira mu nzu ngiye nzigarane n'umugore. Nanjye njira urubanza uyu musaza mvire mu nzu. Gasaza akore kumvikane. Nyoko yarari umurosi. Kumvikane. Mwagiraga amahembe. Mureke twumvikane. Kamuteje hemba kuri ngakuru wawe. Hasiko nawe warwana. Mureke twumvikane. Mureke twumvikane. Nkurikije ukuntu yangaga no guhaha. Mwemba azi kuva na mbere. Uhahira igicucu ngawe singavuga ngo ndi guhaha. Muze twubahane twubahane. Oya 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 oya. Mudugudu. Mudugudu ibyaye siko wabyaye icyo gicucu. Mudugudu. Ko wabyaye icyo gicucu. Mudugudu nyambita n'ikibazo. Mfite ikibazo. Agiye gusohora mbagurananiranye. Yewe nuko nayo uniforme nyibuze. Resipa namugura uniforme. Vayo hano. Murananiranye. Mudugudu reka bangoreke kino kintu. Mureke ngiye mbashira urubanza. Garukana. Kemura hano. Kemura ibyo wazanye. Hagarara. Kemura ibyakuzanye. Vayo hano. Jewe ngiye bareba kino. Oya muyobozi. Reba amagufa nanitse. Okay. Mureke mbikemure. Ndani kabutura ngira kandi ngo mfite papa. Mureke mbikemure. Icyangombwa cy'inzu muragifite. Ni ugifite. Mbagwe kirahari. Ariko ni inzu yanyu. Ndagari yawe ni umurage wanjye. Mama yarayinda. Kirahari icyangombwa cy'inzu. Ako ibintu ndi kugambura kubyumva. Wese mureke twubahane. Mureke twubahane. Kandi no kugambana. Mureke twubahane. Nakubutse. Ko nakavuga ngo vuga warwana. Oya. Papa wese utangaburira. Ikibazo ufite se ni iki? Namvira mu nzu. Ngiye gukemura ibibazo byanyu ku buryo nta kibazo cy'inzu arongera kugira. Yego. Suko bimeze. Ariko nzi icyangombwa cy'inzu muragifite. Cyangwa cy'inzu kirari. Ndagifite no se sinzu yawe. Ikintu tugiye gukora rero mu buryo bugaragara ni iki ngiki. Mugiye kukizana tujye ku kagari mbwire gitifu abagabanye imitungo mutunze hano. Nje n'umusaraba ngurenge. Ndabwo mwana nogabana nawe. Nanjye ndagatwika Bibiliya y'Imana ndabwo nagabana. Ndaho yitwike. Nje nayitwika. Ako oya ngombwi umwana no mugura uniforme ngajye kwiga ishuri riramunaniye ari muri uniforme ndibaguha ibiryo iryo shuri wagigamo gute ako se mbagwe nawe shyira aha gakangahe wo kugira ngo ujye kwiga utari wajya ndi yabaye akazi waburara kugira ngo ujye kwishuri wakwiga wenda hari ibintu by'inyabukije numvishe ngize kibazo sibyo ngize ikibazo ngombwira uyu mwana byinji mbimukoreraga kuri ariko ni umwana utanyugwa ni umwana ushaka kunywa inzoga ni umwana ushaka kujya mu nda yakiri umwana ibyo bintu binziho ibyo bintu binziho ako sha nawe ufite amagambo ibyo siko kurega nibyo none se ukubizi nibyo muyobose uyu nguyu buri genda hoya hoya bino birarambiranye mfite ijambo ngo gira icyo uvuga oya mubwire none se ko niyemeje kubana nawe yego rata ibi muri kunyereka hano ni ibiki bino ni bintu nabavandimwe turi mu ntsinda ngewe rero reka nkubwire mu gihe uyu mwana akiri hano sinshobora kubana nawe mudugudu urukumva ko uyu mwana aratuma ndatunga umugore ngewe mudugudu ndemeye ndamwica ariko ndunga umugore wawe nanjye murabana mutari muri iyi nzu turabanira agasuzuguro kanyu kararambiranye noneho ugiye gutora hagati yanjye n'iki cyana cyawe ngiki mba notora ino pusi ni wowe natoye umva mbagwe yego aho bigeze birarambiranye sheri ngwe no shobora ukiri umwana ataha iwabo mwana akakwigira muri iyo nzu mudugudu tuzabona ejo mudugudu subijye mu nzu noneho buriya mu by'ukuri ndahera hehe nawe ujyaga ruswa ni wowe yimperezaga nakuzanye ngo basohore mu nzu none bayigiyemo ikibazo cy'intuza yanyu kirananiranye tugende kubimenyesha abayobozi ba sohora uno musaza njye ntabwo ndava hano none urajya mugenze resi yonzaniye udukingirizo tubiri aribyo ngora ngire vuba. Ugize ngo ikimuze? Munzanire udukingirizo tubindira ibyo ngora. Sohoka musohoka bajye kugufunga. Basohokane na bene wanyu. Sohoka bajye kugufunga. Vai hano muze. Mbagwe.